mu marangamutima menshi kandi yakataraboneka abanyarwanda bagira iyo bavuga inkotanyi ntasanzwe inkotanyi bato batari gito iyo bazivuga ubona ibinezaneza mu maso yabo ukabona bamwe babuza amagambo bakoresha bavuga inkotanyi za nkotanyi mana ngiyo bavuze inkotanyi mana umuntu wavuga nawe inkotanyi n'ahantu zadukuye bamurika bivuga neza cyane inkotanyi ntabwo ari abantu basanzwe ababyeyi bakavuza impundu abandi amarira bahafi bakarira amarira y'ibyishimo kubera inkotanyi kagamara hari n'imana n'inkotanyi niza amarere zirahari narazibonye naramubonye simubwirwa simubarirwa urumva abagabo b'ibikwerere mu gukomera kwa kigabo bakiruhutsa bati nta wagira icyo avuga ku nkotanyi kuko ibyo zakoze n'akataraboneka ubwitangiye bwabo izo mbaraga zabo ntabwo wabonera ikiguzi mu by'ukuri abana batigeze bazibona zirwana cyangwa zibohora u Rwanda usanga nabo bazirata ubutwari kubera ibigwi by'agatangaza zasize ku mucanga w'amateka kuri njye inkotanyire ni intwari biragora kubona ijambo ubundi rikwiye umuntu yabavugaho ariko ni intwari n'abantu bemeye kwima ibyiza kugira ngo babashe kuduha igihugu babashe kugiha abazabakomokaho nabo biragoye kubona umunyarwanda udafite icyo yakubwira ku nkotanyi abasaza babonye byinshi mu buzima bwabo bityo bakura n'uko babwira bakiri bato bati inkotanyi n'urugero rwo kubaho mu buzima ukabasha gukoza ibiganza byawe ku nzozi zawe rubyiruko rero nimufate umwanya ahangaha biri mukomereza ahangaha abantu bareke ibintu by'imiteto abantu bareke ibintu byo kwirara abantu bareke ibintu byo kumva yuko urwanda ari uku nguku urwo ari rumeze oya nibishyiremo ibintu byo gukunda igihugu bagikorera mu buryo bwose bushoboka kandi iyo bavuga inkotanyi baba bashaka gusobanura ingabo zaho zari za RPA Inkotanyi zari zishamikiye ku muryango RPF Inkotanyi zarwanya urugamba rwo kubohora u Rwanda mpaka zirubohoye mu ntambara yatwaye imyaka igera kuri 3 n'amezi 9 izi nkotanyi rero zakoze ibi byose zasize ibigwi n'amateka by'agatangaza nizo tugiye kugarukaho mu biganiro by'uruhererekane tuzagaruka ku rugendo rw'urugamba rwo kubohora u Rwanda mu gice cya mbere kuri uru ruhererekane rw'ibi biganiro tugiye kugaruka ku mpamvu urugamba rwo kwibohora rwabayeho ndetse n'uburyo rwatangijwe iyi ni Intsinzi TV uwagutegura iki kiganiro ugiye kumva ni Bizimana Christian naho ugiye kukigezaho NDETSE safari mbahaye ikaze ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubu maze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire ntimufite internet nimusure Intsinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeze abagereho Intsinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha Mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'1959 mu mateka y'u Rwanda, bwa mbere abanyarwanda bahunze igihugu cyabo batajyanywe no kuba ikindi gihugu kigaruriye u Rwanda, ahubwo bahunga bene wabo b'abanyarwanda, babirukanaga bababwira ko atari abanyarwanda. Ibi byaturutse kuri politiki za gikoloni zo gutanya abanyarwanda zakiriwe, ndetse zimakazwa n'abanyarwanda bamwe babaye abakurambere b'ingengabitekerezo ya jenoside mu Rwanda, bari bayobowe na Kayibanda Gregory, wari ufite ishyaka rya Parmehutu, ndetse na Habyarimana Joseph Gitera wari ufite ishyaka rya Prosoma. Rero abarwanashyaka baye amashyaka yombi muri uko kwezi kwa 11 biturutse ku gihuha cy'uko uwitwaga Mbonyumutwa Dominico wari umusushefu ku ndiza ngo yari yishwe nyamara cyari igihuha gikomeye. Nuko rero abarwanashyaka ba Parmehutu na Prosoma bahise birara mu Banyarwanda bo mu bwoko bw'Abatutsi barabica barabatwikira barabasahura abandi babonye ko nta mahoro bagifite mu gihugu cyabo barahunga. Mu buryo bubabaje cyane nta gutoranya kuba umututsi byari icyaha. Ibi bikorwa byakozwe n'abarwanashyaka ba Parmehutu bashyigikiwe n'abakoloni b'Ababiligi ku mugaragaro rwose. Ku ikubitiro hahise hahunga Abanyarwanda bari biganjemo Abatutsi basaga 150,000 nk'uko bigaragazwa na raporo y'ishami ry'umuryango w'abibumbye wita ku mpunzi yashyizwe hanze icyo gihe. Abanyarwanda bahungiye mu bihugu bitandukanye mu buryo bukurikira. Abagera ku 60,000 bahungiye muri Congo, 30,000 bahungira mu gihugu cya Uganda. Naho 42,000 bahungira mu gihugu cy'u Burundi, abandi bagera ku 10,000 bahungiye mu gihugu cya Tanzania. Iyi mibare ntihagaze mu kwiyongera, kuko kuva icyo gihe kuva mu kwezi kwa 11 k'1959 kugeza u Rwanda rubonye ubwigenge. Ubwo tariki ya mbere ukwezi kwa 7 umwaka w'1962,
ibikorwa byo gutoteza abatutsi no kubamenesha byakozwe ku kigero kiri hejuru. Aho birukanwaga mu Rwanda bikozwe na bagenzi babo b'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu, ku buryo byageze mu kwezi kwa Mutarama cyangwa se kwezi kwa mbere mu mwaka w'1962. Impunzi zari mu bihugu bitandukanye zisaga 400,000 nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru RPA Belgique cyo mu Bubiligi ku itariki ya 25 Mutarama mu mwaka w'1962. Nyuma y'aho u Rwanda rubonye ubwigenge ntabwo itotezwa ryahagaze. Nk'ubwo mu kwezi kwa 12 k'umwaka w'1963 biturutse ku gitero cy'inyenzi leta y'u Rwanda yari iyobowe na Gregor Kayibanda, yatangije ibikorwa yise autodefense populaire. Byari bigamije gushakisha inyenzi n'ibyitso byazo mu gihugu, aha rero hishwe abatutsi benshi cyane bashinjwa kuba ibyitso by'inyenzi. Vous êtes tutsi? Si, si, je le suis. Qu'est-ce que vous allez devenir maintenant? Moi? Peut-être un prisonnier ou un mort comme ça. N'ayez pas peur de mourir? Tout le monde meurt. Faut-il penser, selon vous, des Inyenzi des terroristes tutsi? C'est plutôt une réaction de quelques aventuriers qui se servent d'une certaine jeunesse plutôt de bandits. Ariko icyo cyari ikinyoma, ahubwo wari umugambi karundura wo gutsemba abatutsi, ukaba umugambi wa MDR Parmehutu. Ni mu bwicanyi bwiswe genocide n'ibinyamakuru bitandukanye mu isi ndetse na zimwe mu mpuguke z'abanyamahanga zari mu Rwanda icyo gihe zabwise genocide. Ubu bwicanyi bwibanze muri za perefegitura zitandukanye zirimo Cyangugu, Kibuye, Gisenyi na Kibungo, ariko bigeze muri Gikongoro bibindi kuko mu duce twa Cyanika ndetse na Kaduha hishwe abatutsi basaga 20,000. Icyo gihe mu mpera z'umwaka w'1963 abatutsi bagira ku 50,000 nabo barahunze, nabyo bigaragara mu mibare y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi HCR. Saho gusa no mu mwaka w'1973 abatutsi bongeye guhunga biturutse ku kumeneshwa mu mirimo ndetse no mu mashuri. Ibikorwa byiswe genocide y'abanyabwenge yatumye abana b'u Rwanda bongera kwerekeza mu mahanga, kuko mu gihugu cyabo nta mahoro bari bahafite. Abanyarwanda aho bahungiraga by'umwihariko mu bihugu by'ibituranyi n'u Rwanda, ubuzima bwabo ntibwari bwiza na gato. Birumvikana ko bari impunzi muri ibyo bihugu, bisobanuye ko hari uburenganzira babuzwaga kuko nyine batari abanyagihugu. Mu byo babujijwe navuga nko kujya mu mashuri, kujya mu mirimo itandukanye ari gutuma babaho neza, aho wasangaga buri gihugu gifite umwihariko waho. Gusa buri munyarwanda wese wari hanze ikibazo yari ahuje n'undi kwari ukubaho yibutswa n'abaturage bo mu gihugu yahungiyemo ko atari umwenegihugu, ko akwiye gusubira iwabo. Buri gihe abanyarwanda b'impunzi bakorerwaga itotezwa n'ihezwa, byabaga bishingiye ku kuba ari abanyarwanda, nyamara u Rwanda narwo ntirwabemeraga. Mu Rwanda nabwo bari barasigaye by'umwihariko abo mu bwoko bw'abatutsi, bari impunzi mu gihugu cyabo nta burenganzira na bumwe bwabarebaga. Babaga mu itotezwa n'ihezwa bidashira, ntibari bo gusa kuko ibijyanye na politiki y'irondakarere yaranze ubutegetsi bwa MDR Parmehutu, Gregor Kayibanda ndetse na MLND ya Juvenal Habyarimana yashegesha abanyarwanda bo mu bice bitandukanye, kuko nk'ubwo Kayibanda ategeye ku Rwanda abantu biwabi Gitarama bari kwiberaho Habyarimana afatiye ubutegetsi mu mwaka w'1973, amaze guhirika Kayibanda nawe yazanye politiki y'iringaniza ishingiye ku moko n'uturere, aho abatutsi bakumirwaga mu byiza by'igihugu ariko byanagera ku bahutu ibyiza bikiharirwa n'abo mu majyaruguru y'igihugu muri perefegitura za Gisenyi, Ruhengeri ndetse na Byumba. Ibi byose byari ibibazo byari byugarije u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange. Dusubiye kubari hanze nabo ntibibagiwe igihugu cy'abasokuruza, ahubwo mu ntege nkeye bari bafite bakoze ibishoboka byose ngo baharanire uburenganzira bwabo. Nk'aho mu myaka yo hagati y'1961 ndetse n'1969 habayeho ibitero byiswe iby'inyenzi byari bigizwe n'abo banyarwanda bashakaga uburenganzira bwo gutaha mu rwababyaye ku mbaraga, kuko Perezida Kayibanda byo gucyura impunzi atabikozwaga. Habyarimana nawe aje mu buryo busa neza neza n'uwo yari ahiritse, yahise akomeza politiki yo kutemerera impunzi gutaha. Nka Perezida wa Repubulika muri icyo gihe mu mitekerereze y'impunzi ntibari n'Abanyarwanda. Mu kwezi kwa 10 k'umwaka w'1982, Milton Obote, uyu yari Perezida wa Uganda, yirukanye Abanyarwanda muri Uganda baje bagana mu Rwanda. U Rwanda narwo rurabirukana ariko rwakira bake cyane, gusa nabo rubakira nk'impunzi kandi ari abana batashye iwabo. Ibi Perezida Juvenal Habyarimana yabigarutseho ubwo yari ari mu ruzinduko rw'akazi mu Bubiligi, aho ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'1982
yaganiriye n'abanyeshuri b'Abanyarwanda bigaga muri icyo gihugu. Mu magambo yabwiraga abo banyeshuri, Habyarimana yaragize ati: "Mwaba mwanumvise ko hari ikibazo cy'abantu bavuye mu Buganda ejo bundi kuva ku itariki ya kabiri ukwakira baje bahunga Buganda. Ibyo ntacyo twabishoboraho cyane kuko ibitabi wacu ntitwabibonera umuti twenyine, ariko byarabaye. Icyo kibazo giteye gite? Twagiye kubona tubona abantu baza kuva ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cumi, bigenda byiyongera kugeza igihe haza abantu 5,000 ku munsi. Ubu rero mu Rwanda hakaba hari abagera ku 45,000. Ikibazo ntikirabonerwa umuti wuzuye kuko mu mishyikirano twagiranye na Leta ya Uganda iratubwira iti: abo bose baje twe turabona ari impunzi zahunze politiki yo mu Rwanda yo muri 59, none bakaba barumvise ku Rwanda ubu hari amahoro bagashaka kugaruka." Aya ni amagambo ya Habyarimana yabwiraga abanyeshuri ubwo yatembere mu gihugu cy'Ububiligi. Perezida Habyarimana yakomeje agira ati: "Twe turebye dusanga atari impunzi gusa, n'impunzi zirimo ariko bose si impunzi. Nababwiye ko hari 45,000. Twakoze ibarura muri izi mpunzi dusanga Abanyarwanda ari 600,000 gusa. Rero twe turiyemeza ko Abanyarwanda bari muri izo mpunzi. Abanyarwanda ni ukuvuga uwagiye gukora, agiye guhaha, akaba afite irangamuntu y'ubunyarwanda, akaba kandi afite ikarita ari ya mbere ya independence, ari n'iya nyuma ya independence, uwo ni umunyarwanda. Abo bantu twabonye ari 600,000 rero, abo twe tuzabashakiraho kuba ku bashaka kuba mu Rwanda. N'abandi tukabwira guverinoma ya Uganda tuti mugomba kubasubiza mu byabo kuko ari abagande. Niba mutabishoboye rero, nimubwire abandi bayishoboye bareba aho babashyira kuko twe tutabona aho tubashyira. Ngiye ikibazo uko giteye, ngiyo kandi imigambi Leta ifite." Aya magambo niyo yari imitekerereze ya Perezida Habyarimana ndetse n'ubutegetsi bwe ku kibazo cy'impunzi. Iyi mbwirwaruhame nayivanye mu gitabo cyanditswe na Dr. Bizimana Jean Damascene. Ni igitabo y'Isinzira ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, yasohoye mu mwaka w'2014. Kandi koko Leta y'u Rwanda yafashe aba Banyarwanda bose birukanywe na Uganda bagerwa mu nkambi zitandukanye nka Kibondo, Mahega na nashobajugunywayo ntibitabwaho, maze benshi baratoroka basubira muri Uganda nubwo bari bahirukanywe kuko n'ubundi babonaga bazagwa mu Rwanda. Ndetse mu buhamya bwa benshi bari bahari, bahamya ko Leta y'u Rwanda yazanaga za bisi kongera igapakira izo mpunzi ikazisubiza ku mupaka w'u Rwanda na Uganda ngo nizisubire iwabo muri Uganda kuko ari abagande nyamara bari Abanyarwanda. Turambuka, twambuka umuvumba twinjira mu Rwanda. Tukigera mu Rwanda, Abanyarwanda ntibigeze batwemera nk'Abanyarwanda, ahubwo bahuruza amahanga ngo ni impunzi z'abagande ngo zije zihungiye mu Rwanda, banga kutwakira nk'Abanyarwanda, nk'abenegihugu, nk'Abanyarwanda. Nabo batwita abagande, ubugande butwisa Abanyarwanda koko byari ibyo nibyo. Noneho u Rwanda narwo kugira ngo rwakire abantu barwo baje bahunguka, nabo bakadusunika badusubiza ngo nidusubire iwacu Bugande, bagahuruza imiryango mpuzamahanga ngo nifashe ngo impunzi z'abagande zahungiyeyo. Yuguze muri 1986 nibwo haje kubaho delegasiyo yari igizwe n'abagande na delegasiyo yari igizwe n'abanyarwanda. Baza mu makambi, bakaza bakora amabarura babaza abashaka ngo gusubira muri Uganda bagende, noneho ngo bakabaza bya nyirabishwa ngo nabashaka guhama mu Rwanda. Ariko mu by'ukuri cyari kigamijwe, wabonaga igice kinini icyari kigamijwe nuko basubizwa muri Uganda kuruta ko hari abo baza bavuga ko biyandikishije guhama mu Rwanda, kuko n'abahahamye bahahamye nk'aho ari ku ngufu banga gusubirayo. Noneho ubwo icyo gihe nibwo abiyandikishaga ngo gusubira Uganda basubiyeyo bari bake, ariko noneho ba bandi bakomeje kuresista bakavuga bati twe ntituzasubira Uganda, baje no kubahindamo baratangira bakorera ibikorwa by'icarubozo, hari abishwe, hari abakubitwaga, noneho basubira Uganda ku ngufu. Abakomeje gushingira hamwe rero ubwo byaje kugera aho ngaho baravuga bati bo, noneho abakomeje gushingira hamwe bari aho ngaho mu mutara Kibondo baravuga bati noneho reka tubajyane kubatuza inaro ariho hano. Igice kimwe cyabo bashijyanye muri Birenga, mu cyahoze ari Birenga, ari igice kimwe cy'abaturage bagiye kwatuzwa muri abo bari bari Kibondo. Noneho ikindi gice kinini bakizanye kugituza hano kiza gisanga abandi bashingiye hano bo banga gusubira muri Uganda. Ubwo niko n'ababyeyi banjye nge niko baje igihe cya Uboti. Nawe wari wagize mu Rwanda? Nari mu Rwanda. Wewe wagiye muye nkambi? Nabane twabaye Mahega, nyuma gato mu mpera za 82 tujye Nasho, nabage Nasho. Ibi byose ngarutseho n'urugendo rw'amarira n'amaganya ku Banyarwanda aho bari barahungiye.
ndetse n'abari mu Rwanda batabashaga kwiga cyangwa se gukora imirimo bashaka cyangwa se no kuba bajye gutura aho bashaka. Ibi byose byari ikibazo gikomeye cy'ahazaza h'u Rwanda. Kuva mu mwaka 1979, bamwe mu Banyarwanda bari barahunze bishyize hamwe batangiza umuryango biseranu kugira ngo barebe uko bakemura ibibazo u Rwanda rwari rufite biciye mu nzira za politiki. Hashize hafi imyaka 8 ibyo bibaye. Muri kongere yayo ku nshuro ya gatanu yabereye mu gace kitwa Mbuya mu mujyi wa Kampala, kuva ku itariki ya 25 kugeza ku ya 27 z'ukwezi kwa 12, ubwo hari mwaka 1987, nibwo none abanyamuryango barano bifatanyije n'abandi Banyarwanda bavuye imihanda yose mu isi bashinze umuryango wa Rwandese Patriotic Front Inkotanyi, RPF Inkotanyi, ndetse n'umutwe wawo w'ingabo wa Rwandese Patriotic Army Inkotanyi, RPA Inkotanyi, wagombaga kwitabazwa mu nzira zose z'ubwumvikane na Leta y'u Rwanda zari kuba zanze. Imishyikirano na Leta y'u Rwanda ntacyo yagezeho, kuko n'ubundi Perezida Habyarimana Juvenal n'ibyegera bye babonaga impunzi z'Abanyarwanda zari mu bihugu bitandukanye nk'ahari ikibazo muri politiki ze ziheza zari zishingiye ku ironda karere n'ironda bwoko. Rero kuri we yatekerezaga ko agiye guhomba byose yari yaragejejweho no gutegeka u Rwanda gutya. Tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 umwaka 1988, Abanyarwanda b'impunzi bari bari mu bihugu bitandukanye mu isi bateraniye Washington DC, ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bemeza ko bagomba guharanira uburenganzira bwabo bwo gutaha, ndetse nk'uko byagarutsweho n'umwanditsi w'Umufaransa bita Gérard Prunier. Ngo uyu mwanzuro wanoherejwe Leta y'u Rwanda yari iyobowe na Perezida Habyarimana, ariko ntiyagira icyo isubiza. Ibi nabyo byari bifite icyo bisobanuye. Icyo nacyo si ikindi kitari uko inzira z'amahoro n'imishyikirano y'ubwumvikane itari cyo igisubizo cy'ibibazo Abanyarwanda bari bafite, baba bari mu mahanga cyangwa se hanze yacyo bari mu buzima bw'ubuhunzi. Ubwo hari hasigaye amahitamo amwe yonyine ariyo y'imbaraga, ayo niyo yiswe Option Z cyangwa se Option Z. Ubwo nibwo rero umutwe wa RPA Inkotanyi watangiye gutegurwa, ndetse n'abagombaga kugira uruhare mu bijyanye na politiki na diplomasi mu bijyanye no gusobanura urugamba n'impamvu yarwo, nabo barigishwa hahita hanatangira ubukangurambaga bwo kwibutsa Abanyarwanda bari mu bice bitandukanye by'isi ko igihe cyo gutaha kigeze kandi bizakorwa ku mbaraga, kuko inzira z'ubwumvikane Leta y'u Rwanda itazishakaga. Muri Uganda ibibazo naho byari byatangiye kuvukaho Perezida Museveni wari warafashijwe n'Abanyarwanda mu ntambara yo kubohora Uganda. Yari amaze kujya ku gitutu cya bene wabo b'Abagande, bamubazaga uburyo Abanyarwanda bagira imyanya myiza muri Leta no mu gisirikare. Mu gusubiza Abagande yavanye ku mirimo bamwe mu Banyarwanda barimo na General Major Fred Gisa Rwigema. Umwanditsi ku bijyanye n'amateka yo mu biyaga bigari yitwa Andrew Wallace, mu gitabo cye yise Stepped in Blood, yabigarutseho mu kwezi kwa 11 k'umwaka w'igihumbi kimwe 1989, ko ari bwo Museveni yakuye Fred Gisa Rwigema ku mwanya wo kuba Minisitiri w'Ingabo wungirije. Ibi byari ikimenyetso ntakumirwa ko Uganda nayo itangiye kurekura impunzi zari zihatuye. Mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990 watangiranye n'umugambi wo gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu, buri Munyarwanda akishyira akizana kandi ibyo bigakorwa ku kiguzi cyose cyasaba niyo cyaba ari amaraso. Iya meru kwakira kuwa mirongo chenda twaro sinzo zinziza ko tugiye kwambuka. Kuwa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990 niyo tariki yemejwe gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda, ndetse binashyirwa mu bikorwa. Abasirikare b'Abanyarwanda bari mu gisirikare cya Uganda UPDF barahamagawe maze kuva mu ijoro rya tariki ya 30 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990 batangira kwerekeza ku mupaka wa Kagitumba uhuza u Rwanda na Uganda, baturutse mu duce dutandukanye twa Uganda aho bari mu bigo bya gisirikare bitandukanye. Icyo gihe randevu bari bafite kwa ruguhurira Kagitumba. Itariki ya mbere y'ukwakira muri 90, abasirikare ba mbere bari Kagitumba muri aya masaha kugeza aya masaha ya nimugoroba. Ubu ngubu turafi kugira saa moya, ntabwo twari turenze 200, twari 200. Abaje bari bitwaje n'ibikoresho byabo, ubwo ni nako umugaba mukuru wa RPA Inkotanyi icyo gihe General Major Fred Gisa Rwigema nawe yaje akurikiye abahungu be, nawe yitwaje byose yari yabashije kubona byari kubafasha gutsinda urugamba rwo gushaka uburenganzira bwabo. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990, abaperezida b'ibihugu byombi, ni ukuvuga Juvenal Habyarimana na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, bose nta n'umwe wari mu gihugu cye,
ahubwo bari bagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho bari bitabiriye inama yavugaga kubana. Ni inama yari yiswe United Nations Summit for Children. Ku wa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'1990 nibwo ingabo za mbere zari zimaze kuhagera, zikaba zari ziyowe na Majoro Chris Bunyenyezi, ndetse mu masaha 11 ni nazo zahise zifungura umupaka wa Kagitumba ko kanya zitsinda ingabo za Leta y'u Rwanda icyo gihe zitwaga FAR. RPA Inkotanyi mu buryo butayigoye na gato yahise yigarurira umupaka n'ubutaka buhegereye, ubwo ni nabwo bahise bahagira ubutaka bwabo bwa mbere bari bigaruriye mu Rwanda. Ubwo kandi bikaba byari bibaye itangiriro ry'urugendo rwari rugiye kuzageza u Rwanda ku kwibohora kwa nyako. Ubwo ingabo za Majoro Bunyenyezi zari zimaze kwigarurira icyo gice cy'umupaka, niho bagenzi babo bagiye babasanga aho ngaho bukeye mu rukerera rwo ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'1990. Generali Majoro Fred Rwigema wari wamaze kuhagera yahise afata umwanya atanga briefing ku ngabo ze. Muri icyo gitondo nibwo yibukije aba basirikare benshi bwari n'ubwa mbere bageze ku butaka bw'u Rwanda ko batakira abasirikare ba Uganda ahubwo ari aba RPA Inkotanyi, kandi abibutsa ko bose icyo bagiye guharanira kiruta ibindi ari ubumwe bw'abanyarwanda no gukemura ibibazo byari byugarije u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange. Aho ni naho yakoreye ikimenyetso cy'uko koko izo ngabo zitakiri za Uganda, ahubwo yafashe amapeti yari yambaye ayajugunya mu kagezi kitwa Umuyanja, gatemba kamera mu mugezi wa Muvumba nawo ugasuka mu mugezi w'Akagera, mu rwego rwo kubagaragariza ko aba bari bamwe ku rugamba, ndetse ngo hangari naho yabwize ingabo ze yari ayoboye ko bari bakiri hafi kuwumva yari afite ubwoba yari yemerewe gusubira inyuma. Ako kanya Jenerali Rwigema yahise ashyiraho za batayo zagombaga guhurizwamo ingabo kugira ngo zirwane intambara mu buryo bukwiye. Hahise hashyirwaho batayo eshanu arizo batayo ya mbere yari iyobowe na Majoro Bunyenyezi, batayo ya kane yari iyobowe na Majoro Ndungute, batayo ya gatandatu yari iyobowe na Lieutenant Colonel Adam Waswa, batayo ya cyenda yari iyobowe na Majoro Sam Kaka, ndetse na batayo ya cumi na rimwe yari iyobowe na Kapiteni Kayitare Vedaste Ntare Batinya. Ubwo nibwo General Fred Rwigema yahise atanga itegeko ku ngabo ze ryo gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda. Mu mayeri ya gisirikare yari yihariye nk'umujenerali wari wararwanye izi intambara igihe kirekire, yahise yohereza batayo ze mu byerekezo bitandukanye kugira ngo abashe kugera ku ntsinzi yari akeneye kandi mu gihe gito. Ako kanya batayo ya mbere n'iya kane yahise azohereza mu cyerekezo cy'umuhanda wa Kagitumba Kigali, ubwo zari zerekeje ku murwa mukuru Kigali. Izindi batayo ebyiri ya gatandatu n'iya cyenda zo zahise zerekeza mu cyerekezo cya Kagitumba Nyagatare, aho bari bagiye kubanza kwigarurira umujyi wa Nyagatare. Nawe arangije azamuka agana ku gasozi ka Nyabwishongwezi, aho yarebaga ingabo ze zigana mu rugamba ku mategeko yari amaze kuziha. Kuri we byari ibyishimo bidasanzwe kuko kuba yari amaze gukabya inzozi zari zaramubayemo igihe kirekire. Gusa General Fred Rwigema ntabwo yagize amahirwe yo kubana n'ingabo z'igihe kirekire ngo zirebe zikoze ibiganza ku ntsinzi y'akataraboneka yagejeje u Rwanda ku mahoro arambye, kuko mu masaha ine za mu gitondo kuri iyo tariki ya kabiri z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'1990 amaze amasaha make atangije urugamba rwo kubohora u Rwanda, yahise apfa biturutse ku masasu yarashwe n'ingabo za Leta FAR zari mu modoka yari ije gutata. Aho imbunda zari kuri iyo modoka arizo zari ku isasu ryahitanye Fred Rwigema. Hano turi ni aho adu yarahagaze ajya kurasa nyine, bareba kare hagati kare kare kwejuje umusozi kare ya gatoya, n'ubu ngubu nuko cyakuze cyane ubundi kare gatoya cyane, niho twari dutungutse. Adu yari hano abonye dutungutse ari hejuru ugasozi, nibwo yarasaga ayo masasu nyine yarashe makeya havuye muri mwe ryafashe Leta Fane Fred. Leta Fane Fred yari yicaye kuri iryo buye, nuko adu aturutse hakurya hariya aho nakweretse umuhanda wa kaburimbo, nuko arahaguruka yavuze ko ati adu yamekuja, nicyo yavuze. Hanyuma intambara ibyatangiye, nuko atubonye adu yatubonye hano ku musozi yarashe ayo masasu make nakubwiye, rimwe niryo ryafashe Leta Fande Fred nkano mu gahanga. Mu buhamya butangwa n'abari bashinzwe umutekano we bemeza ko akimara kuraswa abaganga bagerageje gukora ibishoboka byose ariko biranga yitaba Imana. Gusa ibi byahise bigirwa ibanga ku ngabo kugira ngo zidacika intege. Ako kanya inshingano zo kuyobora urugamba zahise zisigaranywa na Major Dr. Peter Bayingana afatanyije na Major Chris Bunyenyezi, ndetse ingabo zikomeza amabwiriza ya Fande Fred bakomeza urugamba. Ubundi ingabo zose zirwana intambara ya kinyeshyamba nk'uko RP Inkotanyi yari ibitangiye. Ikintu kibi kiruta ibindi zingabo ziba zitinye ni ugupfusha umugaba mukuru w'urugamba, kuko rimwe na rimwe bisa naho aba ari we rugamba, ariko icyo kintu kibi cya nyuma ku rugamba nicyo cyabaye kuri RPA Inkotanyi.
kandi kiba ku munsi wa kabiri w'urugamba ariko abasirikare ba RPA Inkotanyi bitwaye neza cyane. Mu gihe cya mbere cy'urugamba, Perezida Habyarimana amaze kumenya amakuru y'uko RPA Inkotanyi yamaze gutangiza urugamba rwo kwibohora, yahise agaruka mu Rwanda aca mu bihugu by'inshuti by'Ubufaransa, Ububiligi ndetse na Zaire ya Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Arangije tariki ya kane z'ukwezi kwa cumi mwaka w'1999, abasirikare 300 b'Abafaransa bo muri Operation Norwa baje gufasha Habyarimana guhangana n'Inkotanyi. Ariko ubwo ni nako ku rugamba ingabo za batayo ya 9 zahise zigarurira umujyi wa Nyagatare. Bukeye bwaho tariki ya 5 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1999, Leta y'u Rwanda mu kinyoma gihambaye yabeshye isi ku mujyi wa Kigali watewe n'ingabo za RPA Inkotanyi. Ibihera yifatabo yishishaga abagera ku 10,000 bari bagizwe n'abatutsi ku mubare munini n'abahutu bakeya batari bashyigikiye politiki zironda karere n'ironda bwoko za Habyarimana. Ndetse umunsi nyine tariki ya 5 nibwo abasirikare 535 ba Leta y'u Bubiligi nabo boherejwe mu Rwanda mu nshingano zo kurinda abaturage b'icyo gihugu bari mu Rwanda. Ndetse ubwo ku rundi ruhande nibwo abasirikare ba Leta ya Zaire bari mu itsinda rya DSP ryarindaga umutekano wa Marshal Mobutu nabo bageze mu Rwanda. Izi ngabo z'abanyamahanga zikigera mu Rwanda zasanze ingabo za Leta FAR zamaze guhinduka insina ngufi imbere ya RPA Inkotanyi, kuko zari zamaze gusuzugurika bikomeye zikubitwa inshuro, kuko nk'ubwo mu minsi ibiri yakurikiyeho ku itariki ya 6 ndetse n'itariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 mu rugamba rukomeye ingabo za RPA zo muri batayo ya 4 zafashe ikigo cya gisirikare cya Gabiro. Iyi yari insinzi y'agatangaza kandi yakataraboneka. Ingabo za RPA Inkotanyi zari zibashije gukozaho ibiganza mu gihe cy'icyumweru kimwe gusa ubwo urugamba rwari rutangiye. Aho kurwana n'ingabo za RPA Inkotanyi, abasirikare ba Leta ya FAR bateshejwe inshingano zabo, ahubwo tariki ya 8 z'ukwezi kwa 10 bajya kwica abaturage b'abahima bo mu bwoko bw'abatutsi bagira ku 1,000 mu gice cy'Umutara. Nanone mu matariki ya 11 ndetse na 13 z'uko kwezi kwa 10, Leta y'u Rwanda n'abayobozi bayo bagize uruhare mu kwica abatutsi muri superefegitura ya Ngororero muri komini za Kibirira, Satinski na Ramba, ahishwe abatutsi bagira kuri 400. Nyuma y'ahangaha ingabo za RPA Inkotanyi zakomeje urugamba ndetse zigera mu mashyamba yo mu Kagera, ahari harashinzwe ibigo by'imyitozo ku ngabo za RPA Inkotanyi ku bantu bashya babaga baje ku rugamba. Ku rundi ruhande, ingabo za RPA Inkotanyi nubwo zari zatakaje umuyobozi wazo, ariko zari zanabashije kugera ku ntsinzi y'agatangazo yo kwigarurira ibice binini mu butaka bw'u Rwanda. Gusa ariko icyuho cyo gupfusha umugaba mukuru w'urugamba cyaje kugeraho kirigaragaza, kandi binagira ingaruka zikomeye kuko ingabo zaje kubimenya, maze morale y'urugamba isubira hasi kubera urupfu rw'umuyobozi w'urugamba. Mbibutse ko ari Major General Fred Gisarwigema. Ubwo ni nako ku rundi ruhande, ingabo z'Abafaransa muri Operation Norwa nazo zahise ziza gufasha abasirikare ba Leta guhangana na RPA Inkotanyi ku rugamba mu mbunda nini ziremereye z'Abafaransa, ndetse n'indege zabo maze byose byiruha ku Nkotanyi. Abazerwa ba Marshal Mobutu bo bageze ku rugamba basanga kurwana n'Inkotanyi ntibabyiviramo baratsindwa. Nyuma y'icyumweru shebuja arabahamagara basubira muri Zaire. Abafaransa bafashije FAR kurwanya RPA Inkotanyi, ariko icyashegesha Inkotanyi ni urupfu rw'umuyobozi wabo bwo kugenzura ingabo no gutanga amabwiriza amashya birabura, maze Inkotanyi zitangira gutakaza urugamba ndetse n'abasirikare bakuru baricwa barimo Major Dr. Peter Bayingana na Major Chris Bunyenyezi. Abo bose bapfuye ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1999. Major Dr. Peter Bayingana yaguye mu gico cy'ingabo za Leta ya FAR zari zamutegeye hafi ya rya bigahitwa Kamagiri, aho yaravuye Kagitumba aje guhura na Chris Bunyenyezi ngo barwanye ingabo za Leta zarimo zishaka kwigarurira rya Bega. Ubwo Major Chris Bunyenyezi wari uhagurutse Nyagatare nawe yaguye muri ambushi y'ingabo za Leta FAR zari zamutegeye hafi ya rya Bega v'Nyagatare. Ubu ni hafi ya hari uruganda rw'amakoro abasirikare bakuru bapfiriye umunsi umwe, noneho ibintu biradogera. Ndetse sabo gusa kuko n'undi musirikare mukuru wari wihuse cyane witwaga Major Bitamazire nawe yaguye muri ambushi muri pariki y'Akagera hafi ya Rwagitima ashaka gukomeza ngo agane Kigali. Kuri iyi nshuro ingabo za RPA Inkotanyi amahitamo zari zisigaranye ni ukwirwanaho. Ibi byose bikimara kuba byihuse ku muvuduko uri hejuru, ingabo za FAR zasubije inyuma RPA Inkotanyi ku bufasha bukomeye bw'ingabo z'Abafaransa, maze ikigo cya Gabiro cyongera kujya mu maboko y'ingabo za Leta. Ndetse n'utundi duce turimo Nyagatare, Matimba na Kagitumba dusubira mu maboko y'ingabo za Leta FAR. Kuri RPA Inkotanyi byasaga naho urugamba rubananiye, ariko muri uko kubabara no kwiheba nibwo Major Paul Kagame wari mu masomo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahise ahagarika kwiga maze aza gufatanya n'abandi ku rugamba, ndetse ahita anafata inshingano zo kuba umugaba mukuru w'ingabo wa RPA Inkotanyi.
arangije atangiza urugamba mu buryo bushya. Nibwo tariki ya 28 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990 Yesu aha amabwiriza batayo ya Task Force yari yobowe na komanda Twahirwa Dodo barasa ku mupaka wa Gatuna. Byageze ku munsi wa nyuma w'ukwezi kwa 10 Inkotanyi zamaze gutakaza ibice byose yari yarigaruriye, ariko nanone yari yamaze gutangiza urugamba mu buryo bushya yigarurira umupaka wa Gatuna. Ubwo urugamba rwo kwibohora rwari rukomeje, ariko noneho mu yindi sura. Muri icyo gihe rero twarwanye urugamba, nyakubahwa Perezida wa Repubulika araza mu by'ukuri adushyiriraho uburyo budasanzwe bwo kureba uburyo dushobora kuba twarwana intambara, atubuza kugira ngo turwane bya bindi abadutambagizaga bahoze batubwira bwa buryo yatubwiraga ngo buri conventional cyangwa bwo guhangana n'umwanzi kandi udafite ibikoresho bingana nawe. Aduhindurira uburyo bw'intambara, atwinjiriza mu ntambara y'inyeshyamba, tukajya turasa bijyanye ahantu position y'umwanzi bijyanye n'imbaraga dufite. Iki gice cya mbere ku biganiro by'uruhererekane ku mateka yaranze urugamba rwo kubohora u Rwanda, nagarutse by'umwihariko ku bijyanye n'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu. Nifashishije igitabo cyanditswe na nyakwigendera Retired Kapiteni Ndahiro Logan, yise Inzira y'Inzitane yo kwibohora kw'Abanyarwanda, ndetse kandi andi makuru nabashije kuyavana ku ngoro ndangamateka y'urugamba rwo guhagarika Jenoside, iherereye ku Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda iri ku Kimihurura. Iki kiganiro tugisoreje hangaha. Ndashimira mwese mwadukurikiye muri iki kiganiro. Ni ikiganiro mwateguriwe na Bizimana Christian, naho gihe wagitunganyije nkagishyira no mu majwi ndi Eric Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde. Tanzania,
ari bacumura imyaka maze kenya ari bacumura agahinda nikesha ari bacumura iyo mazi bura ari bacumura agahinda nikesha ari bacumura imyaka maze mbabaye ari bacumura agahinda nikesha ari bacumura ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire ntimufite internet nimusure Intsinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo makuru meza akomeze abagereho Intsinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.